oya nta nubwo yasuzugura potere we kandi ndi mu yasuzugura kandi ndabya bindi byo dukora no mugihe barimo baba bategeta we muhanuza tiri imana tirekanze nkwerekagakena atiri arazifuze yamaye yararirimbye indi marazimanuka babaro dufite agahinda dufite inimba dufite amarira imana idutabare bishop imana iturengere hano hari ijambo rivuga ngo ntimukiringira abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza umwuka w'umuvamo ugasubira mu butaka ibyo bikarangira amen abo bantu nabo nuko bameze niba nshobora kuza nkakugwa ngo wowe umugabo umugore wawe ndabona agiye gupfa turabasuje cyane inshuti bavandimwe tubifurije amahoro y'Imana Imana y'amahoro nibaho umugisha kandi Imana y'amahoro nibishimire Jean Paul Kimanuka nagiye kuri kamera none ubundi narimaze iminsi mbihisha ariko uyu munsi ndi kuri kamera kugira ngo dufatanirize n'abatumirwa bacu kuganira ku magambo meza y'Imana haleluya amen reka mu byukuri ntatinze mbabwire ko tubishimiye kandi tubifuriza amahoro y'Imana uko umunsi uje nokunduje mumeze mute aho muherereye muri iki gihugu cy'u Rwanda mu Burundi n'ahandi henshi by'umwihariko abari hirya no hino muri za diaspora mumeze mute umwami Imana nabahe umugisha hanyuma kuri kamera zacu nkuko murimo murabibona turi kumwe n'abatumirwa murabona umusaza n'umukecuru Imana y'amahoro nibaho umugisha ngira ngo murabona ko dufite ibyishimo byinshi dufite ibyishimo byinshi kandi dutangiye duseka dutangiye twishima reka tubabwire ko tubifurije kugubwa neza mama uraho neza muraho neza mukecuru muraho neza igira amahoro y'Imana amen asuhuza abantu badukurikiranye hariya ndabashuhuje mwese abadukurikiye kuri kamera z'Yera TV n'umubano TV tubaramukije mu izina rya Yesu Imana y'Imana be muri mwe haleluya amen utigewe nitwa Mukantwari Besi komaze kubivuga ndakuvuze kubera ko urumustare cyane hano kuri kamera zacu Imana y'amahoro nikwishimira papa uraho neza uraho neza gira amahoro y'Imana namwe muyahorane ndakwishimiye nange nuko Imana hakurya y'amazi muraho iwacu mu Rwanda n'amahoro mu rwagasa rw'imisozi igihugu avuga ngo iwanye imvura iragwa iragwa ndetse nibishyimbo nibikuru twasabye Imana irakaduha kuvura karagwa eh vraiment imvura muri iyi minsi rwose yari yatwakiye mu bwonko pe ndibuka ubwo kuwa kane twari turahantu kuwa kane ushize twari turahantu turimo dusenga bari bantumiye gutya hakurya za gasabo n'ubundi ku mudugudu umwe hanyuma haza umusaza yigisha ku mvura y'umuhindo n'imvura y'itumba hanyuma ravuga ati ariko imvura yo mu mwuka nyaboneka mu bugingo bwacu irakenewe ariko nkumva jyewe izo mvura nzikeneye zombi kuko maze iminsi ngenda ahantu mu butumire ngasanga ahantu nari imperutse mu Bugesera nsanga imyaka yarumye nsanga hari ubunyobwa bwiza ariko nta mvura bwose bumaze kwizinga nkavuga ati abanyarwanda dufite ikibazo ngeze iyo nawo mbona nuko n'ahandi nkumva barimo bararira ariko ndashimira Imana uwo mwanya bakimpa kwigisha imvura yaraguye imvura iragwa ndababwira ati nimureke no kwigisha mpfumwe mbihagarike imvura ibanzigwe yandi magambo ni wowe wazanye imvura oya burya ngo abashyitsi beza bazana n'imvura tumaze iminsi tuyisaba kandi yarayiduhaye yego imana yarakoze imana yarakoze twayihaye icyubahiro rwose haleluya tuyongere amina imana yacu tuyongere twayihaye icyubahiro mana kuko twumva ya hanyuma rero musaza ku bantu batarakumenya amazina ninde mu cyubahiro cyawe Imana yagwaye nitwa Bishop Servilier yego nkabana muzehe Servilier ibyo byose ni ibyanjye witwa Bishop Servilier ukabana muzehe Servilier nukuri uyu nawe yitwa Mukecuru Beyasine nanjye nkitwa muzehe Kimanuka
Ya hanyuma rero bavandimwe bacu ntabwo tuwafasha umwanya wo kugira ngo twiganirire gusa usibye ko ari byiza burya mu byukuri buri mukino wose ugira uburyo utangiramo igitumye mutubona kuri kamera by'umwihariko uko turi hano turi abantu batatu no kugira ngo dufatikanye kuganira kuri topic yacu uyu mwanya ikomeje kugaragara iteza ikibazo muri societe nyarwanda cyangwa se mu miryango y'abantu n'abantu bakomeje kuyobya ubwoko bw'Imana ariko bakabuyobya mu izina ry'Uwiteka kandi aba bantu bakomeje guhindura igitutsi izina ry'Imana ku buryo ahantu hamwe na hamwe cyangwa se mu bantu benshi bisigaye bigoye kwemera ko hakiriho umuhanuzi w'Uwiteka umuhanuzi w'ukuri w'Uwiteka uyu mwanya tujye kuganira dutera ikiganiro kubahanuzi tuvuga kubahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi b'ukuri ubuhanuzi bw'ibinyoma n'ubuhanuzi bw'ukuri ni iki mu by'ukuri cyakwereka umuntu ko ari umuhanuzi w'ukuri Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi bw'ukuri no ku buhanuzi bw'ibinyoma ariko ntarajya kure naringize ngo mabwire ngo topic yacu tujye kuganiraho ni ku buhanuzi bw'ibinyoma n'ubuhanuzi bw'ukuri abahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi b'ukuri mu yandi magambo ni ukuvuga gusobanukirwa yego umuhanuzi w'ukuri wamutandukanye umuhanuzi wa Satani reka tuvuge ko ari abahanuzi ba Satani kuko na Bibiliya iravuga ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho mu bambaye uruhu rw'intama ariko imbere ari isega ryana rero bivuga ngo ikituzanya ahangaha ni ukubwira abantu ngo nimusobanukirwe kandi uyu muhanuzi azaza yambaye ishusho yo kwera ariko nyamara imirimo yiwe ibihakane Yesu atugirire neza hanyuma rero tutarajya kure reka twinginge umusaza wacu mu cyubahiro Imana imuhaye ni ukuri njyewe ndamwubaha cyane nka papa umbyara kuko kandi niko kuri imyaka afite imwemerera kumbyara kuko nubwo navuze ko ndi umusaza nuko ndimo ndajya kuva mu rubyiruko ariko ntabwo nshaje byatuma uyu mubyeyi ndakubashye papa dusengera Imana kugira ngo ikiganiro cyacu uwiteka kibemo uwiteka Imana ishobora byose haleluya urumwami ukomeye izina ryawe nirishimwe uramugira neza izina ryawe nirihimbaza ndakwinginze Imana nyirimbabazi yego tureba ni muwe nimbabazi iki kiganiro tugiye gukora ugihe umugisha yego kandi kandi ukigaragaremo haleluya yego mwami Yesu nimbabazi nimbaraga yego uri Imana igira haleluya Nawe nyagura ku ngoma abahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi b'ukuri yego wavuze ko tuzabamenyera ku mbuto bera yego dawe nyirimbabazi ukomeze uturengere kandi ukomeze udukomeze yego kugira ngo tubashe gusobanura no gusobanukirwa yego kuri iki kiganiro tugiye gukora turakwinginze rero mana uturengere kandi udukomeze kubw'imbabazi zawe urakoze nyagura ku ngoma amen yego Kwemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru n'umwuka wihoraho ibyiringiro nk'ibyo twabihabwa na nde n'umwuka wihoraho dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye umwuyu ubona kutagifite urukundo menya yuko uwo mwuka yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe musa butigaruka dushaka uwo mwuka iyo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye dushaka uwo mwuka mwuka wera w'Imana Yesu wawutugeneye umwuka wera kora imirimo ikomeye niwe wemeza abantu tugira ubwoba
cyane yo tutakimwumva twiba zicyo twakora dushakuwo iyo iyo mukawera ni Yesu wabutubye iyo dushaka we dushakuwo mukawera ni Yesu wabutugeneye turagusaba mwami Yesu wohereze uwo mufasha wacu kuko dufite intambara ikomeye mu isi turamukwiye rwose dushaka uwo mwuka iyo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye Yesu we dushaka we dushaka uwo mwuka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye abagabo baramushaka we dushaka uwo mwuka iyo mwuka wera w'Imana Yesu wawutugeneye iyo abakobwa baramukeneye dushaka uwo mwuka iyo mwuka wera we ni Yesu bahanuzi turamukeneye dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye iyo torero riramukeneye ayi mwuka wera w'Imana we ni Yesu wawutugeneye abakobwa n'abasore nabo ayi mwuka wera w'Imana we ni Yesu wawutugeneye iyo ngo abagabo n'abagore nabo ayi mwuka wera w'Imana ni Yesu wawutugeneye haleluya amina Imana iduhe umwuka wera Imana iduhe umwuka wera amen papa n'ukuri kwisumba byose abasaza nkamwe Imana ibongerera umwuka wera Amen. Ababyeyi nkaba Imana ibongerera umwuka wera nukuri kose mu kazi kose dukora Imana itwongerera umwuka wera Imana yongere duhandi maso haleluya Imana idukore ku maso turebe hanze ahangaha hakabije kugaragara ibintu byinshi umuntu adashobora gukontorora udafite amaso y'umwuka n'ikindi kimano yego umwuka wera atandukanye n'impano yego kuko umwuka wera akubuza gukora icyaha yego umwuka wera niyo ugiye kuyoba arakugarura iyo ucitse intege arakuzana umwuka wera ni ukuvuga ngo ni umuyobozi ni umwigisha umwuka wera ni umufasha buriya umuntu wese udafite umwuka wera nta kintu afite kabiri ushobora guhanura utagira umwuka wera ushobora kubwiriza utagira umwuka wera wayobora intama wayobora urusengero cyangwa idini ariko udafite umwuka wera rero ni duha umwuka wera kuko umwuka wera iyo ari mu muntu abantu bamenya ko afite umwuka wera iyo umwuka wera ari mu muntu agira urukundo iyo umwuka wera ari mu muntu abana n'abantu neza iyo umwuka wera ari mu muntu aca bugufi iyo umwuka wera ari mu muntu arihangana Imana iduha umwuka wera amen amen haleluya amen hanyuma reka dutangire dusoma aya magambo kugira ngo abantu bamenye topic cyangwa se bamenye neza ko ibyo tuvuga Bibiliya iravuga ngo mu byo tuvuga byose ubupfuye biba birangiye igihe cyose ufashe Bibiliya ukayifata nabi hari ibyo tujya tuvuga ngo abantu basomye Bibiliya bayicuritse cyangwa se ngo bafata Bibiliya bayicuritse umuntu akagira ngo nugufata Bibiliya warangiza ukayubika cyangwa se no mu byukuri nugufata amagambo y'Imana ibyari ibizira ukabizirura ibyari ibibi ukabigira ibyiza ibyari ibyiza ukabigira ibibi ariko kugira ngo abantu bumve neza amagambo tugiye gushingiraho cyangwa se tugiye gusoma muri uyu mwanya twinjira muri iyi topic yacu hanyuma tubone uburyo tubiganiraho reka bavandimwe mudukurikirana dusome ibice 23 dusome n'umurongo wa 25 tugeze ku murongo wa 27 dusimbuke dusome 30 na 31 mu bice 23 by'igitabo cya Yeremiya haragira hati numvise iby'abahanuzi bavuze bahanurira ibinyoma mu izina ryanjye ngo neretswe ibyo bizahereza he kuba mu mitima y'abahanuzi
bahanura ibinyoma abahanuzi bahanura ibihanura ibihimbano by'imitima yabo ibeshya bigira inama yo kumuza abantu banje izina ryanje barotorera umuntu wese mugenzi we ibyo beretswe mu nzozi nkuko basekuruza babo bahugijwe izina ryanje na bari murongo wa 30 nico gituma mpagurukiye abahanuzi bibana amagambo yanje umuntu wese yiba mugenzi we ni kuwiteka avuga 31 dore mpagurukiye abahanuzi bahimbisha indimi zabo bati yaravuze hanyuma ndagira ngo mbwire abantu badukurikirana nongere mbasobanurire twinjira muri aya magambo neza abahanuzi b'uwiteka abahanuzi b'uwiteka bariho haleluya aba bahanuzi bariho ariko nabahanuzi ba Bayali n'abashera babaye benshi cyane babaye benshi kandi ndagira ngo mbabwire ngo barushijeho gukabya ubwinshi Bibiliya ivuga ite Bibiliya ivuga ngo mu gihe Imana yari ishatse gusohoza icyo yavuze kuri Ahabu ngo inama ngo mu ijuru yarateranye niko Bibiliya ibivuga Imana iyo mu ijuru iravuga ngo aninde uri buze kuboneka ushobora gutuma isezerano cyangwa se icyo nagambiriye guhora kuri Ahabu kiboneka Imana yari imuzijije iki yari imuzijije ko yishe Naboti amuhora ubusa hanyuma ngo mu ijuru haboneka marayika w'Imana aravuga ngo jyewe nditanze ndaje ngende nihindura umwuka uyobya ndaje nge mu bahanuzi mbibutse ko bari abahanuzi n'ubundi bari basanzwe ari ababari n'abashera ariko sinzi ni buriya marayika ararebye akabona muri bo harimo abazaboneka bakivuguruza hanyuma uwiteka yohereza marayika abakanirira icyarimwe Bibiliya iravuga ngo Imana ibwira marayika iramubwira ngo gende ibyo bintu uvuze kandi ubishobore Bibiliya iravuga ngo nuko uwiteka yohereza uwo marayika aramanuka ngo abahanuzi ba bari bose cyangwa se abahanuzi bashera n'abandi bose babavangirwe bamwe reka mbabwire nkiraha mbabwire ko hari abahanuzi bariho batangiye bahanura bavugishijwe n'Imana ariko bategewe kunda kandi barahafatirwa mbibutse ko ubu dufite abantu bareba umuntu wambaye costume nziza bareba umuntu ufite imodoka nziza bareba umuntu ufite amazu meza bigatuma nubwo yaba afite ukuri yabonye bigatuma abihindura akavuga ngo hano hantu ninza kwitwara nabi nta kintu ndi buhakure bigatuma ahindura birashoboka ko mwaba ari abahanuzi abari bari hariya bose atari ko bari ababari cyangwa se n'abashere birashoboka ko harimo n'abandi bahanuzi b'Uwiteka ariko bavuga ngo bategewe kunda bavuga ngo ubwo ari Ahabu umwami nituza kumubwira yuko ari buze gutabaruka amahoro ari buze kugira ibyatugabira ikindi kimanuka yego tukira aho ngaho ku bahanuzi ba Bayali hari abahanuzi batangije iby'umwuka ariko bageze hagati yego irari ryo gushaka ubutunzi n'ibintu bidafite umumaro n'indamu ibatanga imbere bivuga ngo uyu muntu yahamagaye wabo barwaye amavunja ahamagarwa atazi kurya saa sita na nijoro ahamagarwa atazi kurya inyama ahamagarwa ari umuntu wababaye wabaye mu buzima bubabaye mu buzima bubi noneho Imana imutoranije abanza gukora atinya Imana ariko ageze hagati ahuye n'abantu babantu bagira gute babantu yinjiyemo bamuteza kwinjira mu irari ryo gukunda ibintu kandi aba bantu baratangiye neza biba ngo uyu muntu yarinjiye yinjiye kwa Yezebeli agezeyo amuhaye ku nyama ikaranze itarimo amazi arangije kwa kuri yabonye ahita agira gute ahita akuzibiranyamo ko kubera iki yari inyama igeza gute itari mwamazi iwabo yayiryaga kuri Noheli cyangwa se ntiyigeza nazirya yajyaga kuzivuma Imana idutabare ajyaseyo rero abona ukuntu bateka icyayi bagashyiramo nido ajyaseyo abona ukuntu ifiriti bayiteka arangije ati ndamutse mvuze ukuri hano kwa Yezebeli
Imana idutabare. Inyamase nazongera. Ndamutse mvuze ukuri, ntabwo nazongera kurya inyama. Ndamutse mvuze ukuri, bitanu yarari kuma nazongera kubima. Nindamuka mvuze ukuri, turata tugira gute dutandukana. Kandi wumve Ezebeli, uyu nguyu, iyamaze kubona uwo muhanuzi, akoresha uburyo cyamwica mu bwongo. Yamara kumwica mu bwongo, yarangiza akamuhuza n'izindi za Ezebeli. Uyu muhanuzi yageze nawe ahura n'abantu batanu. Aravuga ngo ubuzima ni ubu ngubu. Imana idutabare. Agatangira kugira gute wa mwuka w'Imana arawutsikamiye, arawuryamije. Niho uyu muririmbyi avuze ngo mujye ubona ko utagifite urukundo. Ubundi iyo uri mu mwuka w'Imana nyakuri, uri umukozi w'Imana, ubanza gukunda umurimo wahamagaye. Wamara kuwukunda ukawuha agaciro, wamara kuwuha agaciro, ugaha agaciro abaje bagusanga. Bivuga ngo uyu muntu nubwo yageze kwa Yezebeli, ntabwo umukene amwegera, ntabwo amwegera. Cya mbere ntacyo ari bumuhe, nta n'icyo ari bumumarire. Kabiri Yezebeli bahura, aramupasa 30, narangiza amuha amadorari 50. Mu by'ukuri wabona 10,000 ntigeze abitunga. Habe yewe n'imbaraga sa yasimbukiraga iwabo mu rugo. Imana idutabare. Kibuze ngo avuga ngo yari ayitunze, usibye amuteraga imvunja niyamunywaga amaraso. Imana idutabare. Noneho mu by'ukuri abonye amadorari no gutunga igihumbi atarazi kugitunga. Mu by'ukuri narangiza, ntabwo azabwira Ezebeli ko yageze guteye agambanye, ntabwo azabwira Ezebeli ko yaciye inyuma y'umugabo, ntabwo azavuga ko yamusasiye imiti, ntabwo azavuga ko yagiye mu bapfumu, ntabwo azavuga yuko yakuyemo inda, ntazamubwira ko yabyaye abana badahuje ise, ntabwo azamubwira ko imiryango y'iwabo w'umugabo ayanga, ntabwo azamubwira yuko asuzugura umugabo, nta nubwo azamubwira ko uburiri yabutaye. Kubera iki? Kubera nyine bya bintu amuhereza, bya bintu twa dufaranga twa turya amuhereza, mbega ka kazu yamwishyuriye kwakunda. Noneho umva uyu muhanuzi iyo ageze aho ngaho atangira kwinjiramo ya myuka nyine ya Ezebeli, wa mu Ezebeli nyine ntiyigeze ahishurira. Iyo Samusoni aza guhishurirwa Delila waje amusanga, naba yaramwogosha umusatsi. Nicyo cyatumye Pawulo yandika aya magambo avuga ngo mwabapfapfamwe. Niki cyatumye mutangiza iby'umwuka mukabiheruka iby'umubiri? Reka papa, urabivugaho iki bibintu? Ibi bintu byaba bahanuzi utaravuga, reka mbanze nkwereke. Uzi ko maze igihe mfite experience, hari amakuru nakuruye, hari amakuru nihagarariyeho nirebera aho ubuhanuzi bubamo ibice bibiri. Ibi bintu biraza gusobanurira abantu, biraza kukwereka abantu abahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi b'ukuri. Njye namaze igihe kitari gito mba mu materaniro atandukanye, mba mu butumire butandukanye, ariko nkabona ibintu nkabona n'ibindi. Uzi ko hari ubuhanuzi bw'umukire, hakaba n'ubuhanuzi bw'umukene. Reka ngo kubita akantu tumureka nawe avuga. Mperutse kujya ahantu gusenga, ngeze ahantu gusenga, umuntu itegereza umuntu twari turi kumwe, aramureba neza, aramucakinga, amenya ko ari umusore. Amaze kumenya ko ari umusore, aramubwira atumva, ubundi uzatunga abagore bangana iki? Undi atese gute? Ati Imana yanjye inyeretse utendeka. Mu by'ukuri habe n'iki se? Habe n'urushishi rwo gutamba imbere yiwe. Imana idutabare. Imana idutabare. Bisho, waba uri kumwe n'umuntu umurera mu buryo bw'umwuka, ukayoborwa imibereho mu isi y'umwuka? Nta muntu bari kumwe. N'uwo bari kumwe nawe bari bageze gute? Imana hari ukuntu yari yabigenje nyine irabisobanura, kuko nta kizatubaho itakitumenyesheje. Noneho rero ubwo ngubwo birangiye, yarasigaye ari wenyine. Umuntu aramubwira ati njyewe nabibonye. Undi ati mama wagenze gakeye ugasenga utabuvangiwe. Ati hoya Imana nsenga ntabwo imbeye. Ndangije mu gihe barimo kuvugana ndamugana, ihangane warashwe, subira mu masengesho. Aka gasozi uri kuzamukaho ubwira Imana ikuzeho. Uzi ukuntu yarambwiye se? Twebwe iyo turi hariya tuba twambaye nyine nk'abasirikare. Mu yandi magambo ntamijenje ko Yesu atugirire neza. Yesu ambwira atumbwe gutyo kwa amasogisi. Nari ndi kumwe n'abantu umbwe gutyo kuko wambaye amasogisi cyangwa no kubera ko uri inzobe. Arambwira ngo mfungiye umugisha, ariko Imana yanjye nonaha irakwica. Ahita afata ibuye arikubita kurindi, aravuga ngo Imana nitanyica. Araba atari umuhanuzi w'Imana. Yesu atugirire neza. Aba bahanuzi
bahanuzi bariho araguhanurira bitewe nuko ari kukubona iterabwoba ndetse kandi agahanura ibiri mu mutima we ibyamaranga mutima mu byukuri ntiyabwiwe noneho kandi nanone merutse kujya ahantu noneho ngezeyo abantu baratura amaturo bamajije gutura ubwo umuntu umunyirudini ntago muvuga nyirudini arangije ataba abantu ko nduzi ibiseke bituzuye nuko yegera umuhanuzi yateye ko arasihimbaza araje arahimbaje biracyuca neza abantu barahimbaza noneho arangije yegera umuhanuzi hari abahanuzi b'ikambere b'imbere nyine hariya amenya amabanga kandi akavuga ibyo yabwirije kandi uyu muhanuzi kubera ikintu akura hariya hantu mu by'ukuri ntabwo yasuzugura bishop oya nta nubwo yasuzugura poterewe kandi ndi yasuzugura umushumba noneho mu gihe barimo baba bategeta we muhanuzi atiri imana atireka nze nkwereka agakira atiri arazivuze yampaye yararirimbye indi marazimanuka korora kini parasitamoro amode ya kini arangije ati nimwumve uko witeka vuba ariko yesu nadutaba maturo nayagaye aya maturo nduwiteka nayagaye arangije aravuga ngo ndambuye ibiganza umva abo muntu wese nyabuneka nyabuneka uri muri iteraniro nasa nkora mu biganza ndamuha umugisha cha abantu barirukanse mbega abantu baba baragirwa nk'inka bajyanye mwibagiye nizo bajyana batazahoze kandi data dukore ku maso imana yo mwishuri z'umwuka we nuko arangije abantu bariruka ati rakaraka ati mwinkora mu biganza n'imbokoboko ati kujya ngo mbaho umugisha nimukore mu byo nabahaye muzane yewe we abagabo amakofi barasatse abagore amasakoshi barateruye yesu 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 barateruye bakozemo abandi barangije utwari ku gitenge bari kurya saa sita baradutanga barangije bati bahabwe iki umugisha bajyayo agahita kureba reba nk'ukuntu ngana gutya uri ikintu kingana uko ngo ati imana iguhaye imodoka imana ikujyanye hanze yagera kuri bishop ati imana iguhaye perime yagera ku muntu ku wundi ati imana iguhaye vizi kujyana hanze undi ati nkugize nyina w'amahanga undi ati ndakuzamuye undi ati ngukoreye ibi ngibi yagera kuri wa wundi abona nyine wa nyagupfa ahita amubwira ati imana iguhaye ati nguhaye ibiryo ati ndakugaburiye umva ahanura ibintu bihuje n'iki n'amarangamutima ye nicayeho ndavuga n'uwiteka ngewe ngo ukubitire dayimoni wenda nijya mure kuri ribu noneho imana irangije irambwira ati wajya guma aho ngaho ntabwo nakubwiye ngo urwanirire tuza imana itugire neza tuza tuza ngewe uwiteka ndirwanirira reka mbabwire hari intambara twebwe tutarwana ariko kubera ifuye bigatuma twarwanirira imana umubyeyi wacu urabivugaho iki bibintu umwami imana yaratubwiye ngo muzabamenyera ku mbuto bera ku mbuto zabo muhumure naranesheje amen kuko satani ibyo yakora byose agambiriye kugira ngo abashe kuyobya abana b'imana yego wa mwuka twavugaga wera yego yakurimo akwereka byose akwereka byose tuzabamenyera ku mbuto bera mbuto zabo muhumure nimugira ubwoba ari kumwe natwe araturinda aratwereka ibyo tugomba gukora byose iyo umwanza twinjiyemo abafite umwuka wera bahita bamubona tukamurasa tukamutsinda tukamukanyaga ndetse ntacyo tuzaba kuko twebwe tuzabonera ku mbuto bera imana itugirire neza ongeraho ko bibiliya ibisobanura neza ikavuga ngo nta kindi kintu kizakwemeza ko umuhanuzi ari umuhanuzi w'ukuri nuko ibyo yahanuye bisohoye ariko nanone muri iki gihe turimo abantu twitonde bibiliya ni nini ibi ni ibice bitoya twasomye ariko hari ibice byinshi bivuga ku bahanuzi b'ibinyoma mu bice 24 bya Matayo yesu ubwe yivugiye ko hazaza abahanuzi b'ibinyoma aravuga ngo abo bahanuzi bazaba ari abahanuzi b'ibinyoma aravuga ngo ariko icyitonderwa bazaba bakora ibimenyetso n'ibitangaza ikindi mu minsi y'imperuka mu minsi y'imperuka iyi turimo bazaza bakora reka nkubwire iyi dusohoreyeho mperutse kubona akantu
kandi njya mbikurikirana ibi bintu njya mbivuga kenshi wabaho wari bwabone aho umuntu arekura umugeri gusa nta muntu yegereye nta muntu atunze urutoki umuntu bakamuhagarika muri metero nk'eshanu cyangwa esheshatu akarekura umugeri nk'umukaratika wajya kubona ukabona umuntu uri muri metero esheshatu aragurutse ayikojeje y'ibicu yisekuye hasi hano muri iki gihugu harimo abapasiteri bajya gucunisha muri Nigeria gucunisha muri Nigeria ajya n'ugucunisha gucisha muri gucisha yego yaje bakishura indege bagakora amatike bakagenda bakagiyo yego iyo baje yego niyatagukoraho uhita wikubita hasi ukarashya imigeri yego kandi abo bayobeje benshi byongereho cyane rwose bayobeje benshi uzabacunge baba bafite abantu iyo bavuze gutura na ya maesipri yabo abasha no kwinjira mu bantu umva si ugutura ahubwo ukagira ngo ntibanafite n'ubwenge ukavuga uti aba bantu baratekereza ko bazanongera no gusubira mu buzima busanzwe ibi bintu Imana ishimwe ko ari bivuze iyo mbivuze bagita umusazi nuko agenda bibonye hari abantu ikintu kibazo bakora igihe gito kindi gihe uwiteka akabaca nkubo benshi bahungiye muri nuzo muri Amerika kandi twarakoranaga yego ndabazi ntabwo nabuvuga amazina ariko ndabazi oya bihorere ariko icyo nzi cyo nuko nzi ko bahari mama Benita impamvu itumye duterana bavandimwe inshuti zacu Bibiliya iravuga ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batuye twaba tubeshye twicaye kuri kamera bwa mbere twaba dufite ishyano dusebye abakozi b'Imana by'ukuri twaba dufite ishyano bwa kabiri twaba tubeshye abantu tubabwiye tuzi ukuri ntitukubabwire ejo tukazarimburwa Nuko tutavuze ukuri. Nukuri kwima. Bo hari abantu tumaze igihe tuvugana urumva kimanuka bakambwira ati twebwe abantu bitwa ngo nabakozi b'Imana badukuye ku mana. Kubera ibintu bagiye badukorera. Maze iminsi nganira n'abantu mu minsi yashize. Tukomeza kubabwire ntabwo ari abakozi b'Imana. Umuntu arangije arambwira ati najyanye umuntu wanjye ngo abantu bamusengere bamaze kumujyana barambwira bati Imana yavuze ngo kandi ngo uje utugaburire twishyurire n'inzu ibinyoma bo ibi narabibakorera arangije aravuga arabaramubwira bati uyu munsi akamubwira ngo umwana akeneye inyama akazigura ati ejo akeneye ifi mu by'ukuri baramwegeye amubwira ngo noneho Imana yavuze ngo mu by'ukuri aba ni abahanuzi b'ibinyoma si abahanuzi b'Imana umuhanuzi wese uzaza kubwira ngo muha amafaranga niko imubwiye mwambike mugaburire mukorera ibi Imana ntabwo ikora muri ubwo buryo Imana ni ukuvuga ngo isanga umuntu ku giti cye ikakubwira ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo Imana irakubwiye ngo mpereza Imana idutabare abo ni abahanuzi b'ibinyoma barangije bukeye babona uwo basengeraga ntibyemeye baramubwira ati Imana yavuze ngo mugire ubwenge none yatubwiye ngo mujye mu bapfumu kuvuza baramutera uyu muntu bamujyanye hehe mu bapfumu mu by'ukuri uyu muntu asengaga ariko aradakomeye muri ibi bintu bamujyanye mu bapfumu bamugejeje mu bapfumu wa muntu aravuje biranga baramuhinduriye ati tujya ahandi nuko baragenda nabwo biranga haza umupasiteri Imana idutabaye umupasiteri umukozi wa Satani ntabwo bari abakozi Imana abakozi ba Satani niba abantu bari gukoreshwa n'imyuka Yezebeli niba abantu bari gukorana n'imyuka ya Satani niba abahanuzi b'ibinyoma umupasiteri araje nawe arasenze urugo araruriye arangije ati Imana yambwiye ngo tugende kuvuza ngo amushyiriye nyina amukura yamujyana ku undi mupfumu umuntu ahera mu rungabanga kugeza igihe ibyo yari afite byose byashiriye aza kwireturuva atakibashije kurengera ibyari bigize gute ibyari bimaze kugenda arangije arambwira ati mu buzima nahuye n'ibikomere narakomerekejwe nkomerekwa n'abantu bitwa abantu b'Imana Imana idutabara ndikumva navuze induru ndikumva aba ni abahanuzi b'ibinyoma bantu
mudukurikiye ku Yera TV no ku Mubano TV ndagira ngo mbabwire ngo nimugire ubushishozi kandi murebe kuri kandi ikintu kibabaje mu gihe cya none Imana idutabare umuhanuzi w'ukuri ufite umwuka w'Imana abantu ntabwo barimo kumwumva ahubwo barashaka ko bababwira ibibanezeza mu gihe kishize umuntu yaramamagaye nabwo ari hano mu Rwanda amamagaye arambwira ati wambabariye ukansengera ko nakumvishije ubuhamya bwawe mwumva n'ukuntu ubwira abantu ijambo ry'Imana narikurikiranye ko nasanze utandukanye n'abantu ndamubwira ati nta kibazo turasenga Imana mu by'ukuri njya mbwira Imana ngo itampaye ubugingo narihanganiye muri byose bishoboka ngasonza mwambara ubusa nanga kubeshera Imana Imana itampaye ubugingo yabimpemukiye mu bintu byose bibaho ni ukuri kose Imana mucamanza izaza imburane niko ndikubwira Imana nizituburane kibaho noneho arangije ngo ahamagare umuntu wa mbere ntabwo mbavuga n'abapasiteri bose bakomeye ngo aramubwira ngo namuha amafaranga arimo kugendera mu igare ngo ahamagaye undi nawe mwakiciye amafaranga ari mu nzu wenyine nta muntu afite wo kumutabara ari kujya kugira icyo akora akitabaza iki umuntu arangije turasengana tumaze gusengana iyo rikora igitangaza ntabwo ari mama Beni ikora igitangaza arangije arambwira ati none se ati ibintu byanjyaga ati biri hehe ni imyuka nyine Yesu akogiriye neza bishop ikintu cyambabaje arambwiye ngo nase ngo we ngo nta kintu umbwira ndetse ndakubwira iki ngo nase ngo naturo nsaba ndamubwira nti naturo ngusabye nahamagawe n'Imana muririmbye avuze ngo twaherewe ubuntu dutangira ubundi ibyo dufite byose bikomoka awari bivuga ngo niba warahuye n'abakuriye njye ntabwo ndi umuntu w'Imana wakuza kugira gute gukura abantu ku Mana nshinzwe gukura abantu kuri Satani bashyira ku Mana Imana itugirire neza reka nkwereke ndikumva nahaguruka nkirukanka hari igihe mba nimo mvuga ibintu nk'ibi ngibi nkumva umubabaro nkumva agahinda karanyisha reka nkubwire mama Bebe ibyiciro bigeze kuri bitatu maze guhura n'abantu bavandimwe ndagira ngo mbabwire munyumve neza nimuza kubona mvugize induru cyangwa nkiruka nimuze kugira ikibazo ntimugire ngo ndasaze kandi Pawulo yigeze avuga aravuga ngo niyo dusaze dusaze ku bwanyu nimutwumve neza abamama nimutwumve neza abagabo nshuti zacu nimutwumve neza abajura agahinda dufite intimba dufite amarira Imana idutabare Bishop Imana iturengere abantu bakabije kuba babi abantu bakabije gusebya izina ry'Imana abantu bakabije gutukisa Imana kandi nyamara baribwira ngo bari mu nzira baribwira ngo barasenga umuntu akagira gutya akihangana akagira gutya agasenya urugo rw'umugabo agasenya urugo rw'umugore agasenya imiryango ubu ni ubuhanuzi bw'ibinyoma geza aho nkubwira icyo nari ngiye kukubwira ibyiciro bigeze kuri bitatu muntu wa mbere twari duhuriye mu karere ka Nyabihu arambwira ngo uwiteka ngo aramubwiye ngo umudamu wanjye ngo Imana ngo izamwereka ngo kubera yuko ngo yarananiye ngo arangora mwivuga butumwa ngo iyo ngiye kugenda ngo arandushya ngo Imana ngo numvise ngo imbwira ngo ikibazo ngo kiri ku mudamu wawe ngo Imana izakikemurira ngo kuko ngo ntikeneye ngo umugore ngo kugira ngo ajye kukwitambika ngo ajye ngo kwitambikira ngo kunyitambikira umwana ndangije ndamwihorera sinigeze mvuga kubera ko ibyo bintu yavuze mu by'ukuri kuva mbanye n'umudamu wanjye nta n'umunsi n'uyu wigeze ubaho umudamu wanjye ashobora no kugira n'akabazo natse niba mvuze ngo twagiye nge mu murimo nubwo namara ukwezi nubwo namara amezi abiri umudamu wanjye simba mufitiye ubwoba icyo ni kimwe nka bimwe wenda umugabo agira umugore ariko akavuga ngo ni ingaruka nzasanga urugo rwarasenyutse ubwo bwoba ntabwo mba mfite icyo ni kimwe cya kabiri mudamu wanjye ngiye mba nzi kwago ansengera avuga ati Imana izangarurira umugabo amahoro ariko
uko mwokabyaramwe ndamwumva ndaceceka kindi genza gukubitana n'ikindi n'ikindi kidayimoni na none abana bo kurimbuka baciriwe hwiteka bya satani ryiteka ryo kurimbuka undi na wambwira gutyo ariko ku kiciro cya gatatu umwaka ushize kwihangana birananira ibi bintu ndimo ndabivuga ariko mbwira abadamu hari abadamu benshi mwasenye ingo muzisenye kubera abadayimoni abazimu abarozi babi cyane baje bakabishamo ngo nabahanuzi hari abagabo basenye ingo izi ngo umugabo bakamuvana mu rugo rwe umugore bakamuvana mu rugo rwe agatabana umuntu mwokabya kuki mudasoma bibiliya bibiliya mvuze ngo imana igiye guhagurukira abantu nk'abo ngabo umugore yaraje arambwira asanga amaze iminsi igeze kuri ne niryamiye ahantu mu kibaya nka guca araza arambwira ngo ngumva nkubwire wa mugabo hari mu gitondo ndamubwira ngo ndakumva amaze iminsi ndi kwisengera hari impamvu yari itumye mbi imbere y'Imana arambwira ngo ngumva nkubwire wa mugabo urumva papa ibi bintu urimo urabyumva hari ibintu bibabaje ibyo tuvuga tubifitiye amakuru tuje kubabwira ngo nimutandukanye abahanuzi b'ukuri n'abahanuzi b'ibinyoma abahanuzi bavuye ku Mana bavuga ibiturutse ku Mana umuhanuzi waturutse ku Mana avuga ijambo ryose uko uwiteka arimubwiye ntagerekaho gushaka ibyubahiro kiki turi kumwe n'abantu bahanuye bishakira ibyubahiro kiki turi kumwe n'abantu bishakira amafaranga bashize indi imbere birirwa besikoroka n'ukuri kw'Imana bavuga ngo Imana iravuze tavuze mvuko uwo mudamu yambwe yarambwiye ngo mva nkubwire wa mugabo nti ndakumva ngo Imana irambwiye ngo nuta ugende ubwire umugore wawe yihane abivuga rimwe abivuga rimwe ndaceceka none abonye ko ncecetse ubundi benabo iyo bacecekanye ahita avuga ati umuti urakoze naramwihoreye arangije arongera ngo ine banigirije n'utuntu tw'abadayimoni ukagira ngo ni amavuba ari kubarumagu arongera arambwira ngo Imana ngo irambwiye ngo irirahiriye ngo irambwiye ngo bazi gutera ubwoba shahu bazi gutera ubwoba iyo arimo aravuga ugira ngo ni ibyo kuri ngo irambwiye ngo ugende ngo ubwire uwo mugore ngo yihane ngo niba atihanye ngo nduwiteka ngo ndaje ngiye kumucyura ndangije mpita mvuga ngo ukoze mu jisho ry'ikidakorwaho intare batinye mpita neguka ndamubaza ngo ibyo bintu vuze ubifitiye amakuru y'ukuri arambwira ngo hari ubwo nzi nti woye ngo si ubwa mbere mbonye nti yego ngo njye si ubwa mbere nkubonye nti yego ngo uwiteka mvanyiriye ngo arambwira ngo ninze nkubaze ngo ninze nkubwire ngo ugende ngo ubwire umugore wawe yihane ngo niba atihanye ngo Imana igiye kumucyura ndamubaza ngo ndashaka kongera niko nahise mubwira ndashaka kongera ukambariza iyo Mana uyibaze ngo Jean Paul Kimanuka kuva mbayeho umugore wanjye ntaransuzugura Jean Paul Kimanuka umugore wanjye ntaransikigiza umugore wanjye iyo mubwiye ngo nampa amazi nubwo ntaba mbimubwiye aribwiriza umugore wanjye twabanye tumaranye imyaka itatu dukundana namuririmbishije korari muri korari ari muto ingeso ze ndazizi ntiyigeze ajya mu nzira z'ubusambanyi na bugingo n'ubu umugore wanjye uko twabanye ndakuzi urukundo twakundanye ndaruzi imibanire yanjye ndayizi tumaranye imyaka 12 genda umbarize iyo Mana igutumye uyibaze ngo kubera iki umugore wa Kimanuka umucyura yakoze ikihe cya kabiri n'ubwa gatatu numvise ibi bintu ariko ongera ugende umbarize uwa mbere naramwihanganiye uwa kabiri ndamwihanganiye ariko we wa gatatu ndakubabariye ariko uwa kane nzamukubita niko nahise mubwira namubwiye ngo uwa kane nzava mu mikino mu kubita urushyi nongere mubwire ngo uzongere ugire impano uzongere ujye gusenga urebe neza ndamubaza ngo Imana yakubwiye ko igituma inyurira umugore ari iki ndamubwira ngo mu bagabo bafite urugo rwiza ndimo
kugira urugo rwiza si ukugira amafaranga cyangwa ibindi ubutunzi kugira urugo rwiza ni ukugira uwo mubana ukubaha ugukunda na ukamukunda ndamubaza ngo igituma Imana inyurira umugore ni iki ngo yewe ngo urabona ngo niko ngo Imana ngo yambwe ndayibwira ndamubwira ngo no ndakwihanganiye ariko wakane nzamukubita impamvu tuvuze ibi bintu impamvu ntanzura urugero nukugira ngo abantu bumve ko tutasa abantu nibafe mu rushisho dufite abantu nibasobanukirwe nibamenye ukuri kuko nje hari ikintu maze kumenya iyi Imana ishobora gukura umugabo mu rugo ikamushyingira undi mugore yego igasiga agasiga abana mu rugo abana barimo barira abana barimo bataka abana 9 akabajugunya agashaka undi mugore abana 5 akabata abana 2 iyo Imana ifata umugabo umwe kamusezeranya n'abagore 2 niyihe iyi Imana ifata pasteri kamutandukanya n'urugumugore agatabana agasezerana n'undi mugore ni Imana ati Bibiliya ivuga ngo iki ngo niba udashoboye kuyobora urugo rwawe ntabwo uzabasha kuyobora bisubiremo neza Bibiliya iravuga ngo Imana zabo ninda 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 inda Imana idutabare uzacunga abagabo benshi bemera kugira ubwo bugoryi ndabyita ubugoryi abagore benshi bemera kugira ubwo bugoryi baba bitewe n'indamu irari ry'ibyo babona urumva umugore akavuga ati nubundi ahantu ndi mukubise kuyendaga guhumeka urumva ati nubundi aho narindi narimpfuye yareba yuko aho barimo baramushohorera bamuyobereza azajya arya akemera akagira gute akajugunya abantu ariko tuvugisha ukuri njye iki kibazo njye nyibaza abantu benshi umugabo umusore yagiye gukundana n'umukobwa ukweze kwa mbere kurashira bakundanye ukwa kabiri kurashira amezi 3 amezi 6 umwaka urashira barabana Honduras barabana babyaye umwana wa babyaye umwana wa kabiri babyaye umwana wa gatatu Imana yari irihe oya yari irihe papa ubundi reka nkubaza kuki abantu batagira ubwenge ni gute umuntu ajya kubyarana n'umugabo gatatu kane cyangwa akabyarana n'umugore gatatu kane gatanu Imana ihari barakundanye ireba barabyaranye ireba ibintu byose babikoze ireba mu mirenge bajyamo ireba wabyumvise umuntu yagera ku bana batanu ngo Imana ngirambiye ngo umugore ufite so umuntu agatinyuka mufite umugisha Imana yabahaye umugisha injiji muri gukora umugabo agatinyuka kava mu rugo umugore agatinyuka kava mu rugo Daimon akabasenyera akabahangara. Hano hari ijambo rivuga ngo yego ntimukiringira abakomeye yego cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza umwuka w'umuvamo ugasubira mu butaka ibyo bikarangira amen abo bantu nabo nuko bumeze niba nshobora kuza nka kugira ngo wowe umugabo umugore wawe ndabona agiye gupfa ndabona mutabanye neza mu byukuri icyo kintu kuko ni Imana iba yakivuze nyine se ni Imana ntabwo ari Imana nukuvuga ngo rero nyaboneka tuzabamenyera ku mbuto bera umuntu ajye kugura ibyo ngibyo ntukirirwe unamurakarira ujye umubwira uti vaho Satani imigambi yawe irazwi kandi amaherezo nawe umwuka uzakuvamo usubire mu gitaka ibyo birangire yego pointre ibindi umwihorere azamwarwa ntabwo azongera kukwirukaho niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ihagurukiye abahanuzi b'ibinyoma Imana ihagurukiye abahanuzi b'ibinyoma n'abaha ukuri ntibakuvuge nk'uko kuri mu mitima yawo bene data maze iminsi isengana n'abantu umuntu ati njyewe natandukanye n'umugore natandukanye n'umugabo noneho kavase nagwa asengaga ati narasengaga n'Imana yari yambwiye ko ari uwanjye uruwande ari uwanjye ariko nyuma twaratandukanye ese ejo bundi nibwo nari ndi ahantu umuntu arangije ambwira ku bahanuzi babiri bagiye gusengera ahantu ku muntu ukomeye noneho barangije bagiyeyo barabagaburira biremera bamaze kubagaburira abata ahantu hari ibiryo wa twakora iki kugira ngo uru rugo turwifatire bahita bajya gushaka imiti noneho bajya gushaka imiti bayitega ahantu hari kamera
uko baje nuko bayinyanyagije barabireba bigeze bamenya ko hari kamera zibareba barinjiye mu gipangu baranyanyagije baranyanyagije binjiye mu nzu baranyanyagije nyirurugo ari mu cyumba ari kwirebera agakino kariko yego arangije bajye muri toilette baranyanyagije mu byukuri barabi banumwizera abahanuzi mwareke yaho nga baranyanyagije bisobanure neza abahanuzi b'Imana byukuri barahari ahubwo abantu biringira abantu kuruta kwiringira Imana kandi birava ngo wiringe umwana w'umuntu agere gute avumwe aba bose babakorera ibikuko aba babize abo ba mama nzimwe ni wenzi yego undi wabajanye ntabwo muzi nuko bisho baragiye barateze bamaze gutega ubwo barangije wa muntu araza ati dusenge baraje ngo batangiye gusenga tuburoze Atuburoze. Ati dore ngo yarinje mu nzasana arakirata arabakubitagura arabavunagura arangije arabirukana. Baragira gute baragenda. Baraza barwara inkoni. Hacize iminsi abandi manu nawe aramaze igihe asengera abantu muhanuzi w'ibinyoma abeshera Imana yarifatiye abantu abaka ibitambo abaka amaturo abaka ibyacumi yarabavutaguye arabahondagura none uwo muntu rata arangije uwo muntu hari n'ababijyana mu ikoti itonde mbanze mvuge mu ikoti arangije urumva bishop nuko umuntu yifatira abantu Nzakujya gusengana n'umuntu arambwiye ati umuntu bita gutya na gutya uramuzi ni ndamuzi nigeze musangana ku rusengero aruyoboye ati uyu muntu yakize mu madeni ntabasha kwikuramo umugabo yari yaramutaye umumama ari kwirya kimara mbega agera afasha amadeni atabasha kwishyura none amufatisha n'andi madeni ngo ari kumwaka amaturo ngo kugira ngo umwana we atagira gute adapfa noneho ngenda mbabaye ndavuga nari komana kuki wemera ko abantu nkaba baza gufata abantu bakabagira gutya abantu bakabuza amaganya n'agahinda bakahora bakwitotomera bagutuka none buke wa muntu iminsi y'igisambo ni 40 reka nkubwira ni 40 bibiri avuga ngo urabikora nka kwihorera ukibwira ko manywa nawe rwose ariko nzabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana umunsi umwe abamama bamwe ngo bareba ku buhanuzi yagiye abahanuriza uyu muhanuzi w'ibinyoma warangije avuga ati ariko runaka ko ahora duhanura twaka amafaranga ubundi mwaretse tukareba Imana akorera iyo ariyo natwe tukamutega agatego baramuhamagara ataro umukozi w'Imana ataro ati tate yarapfuye arapfa twaramushyinguye twabuze ukuntu tuguhamagara kwa twa turi muri stress twabuze ukuntu tuguhamagara none turashaka kuza uzu dusengera Imana utubwire aho tate yagiye nuko bari bamaze kuvugana amafaranga bagiye baryana ayo yagiye abari Uwo yariye miliyoni uwo yariye 500 uwo yariye 800 uwo yariye 2 nuko arangije maze ikintu kimbabaza nuko babikora gutyo bagahera mu buzima bubi aribo babandi bahora basaba Imana idutabare nuko ngo arangije ngo aragenda agezeyo ngo arasenga uwo mutate bamushyize mu cyumba bafunze ngo arasenga arangije ati korora kini parasitamoro mwumva uko Uwiteka avuga ndi Imana ikunda Tate, Imana itugirira neza. Wandi Imana ikunda tate. Naramwesheje ndamucyura. Namuhaye ubugenga ngo atarakavuna umuheto. N'amafaranga yacu wariye. Bazanye amakabure, bazanye rakaretu, muri amenyo, muri inzara. Uko bisugeze gute, baramukubita bagira intera babonye ajya gushira amakuka, barasura bajugunya hanze. Reka rero tuze guhura, nari mvuye gusenga. Buretse Imana, buretse. Imana idutabare. Noneho turahura. Nangije mubona haga afite ibikomere mu maso mbwira umuntu twari turi kumwe ni Yesu we nuri umukozi w'Imana yabaye iki ko nduzi yakoze impanuka mu maso akaba yarahindanya n'Imana yabaye munambwira turacyabaho mama we ni ndacyaba atumva nkubwire mbikubwire aturiya mugore yatekeye abantu benshi umutwe aragenda yibica izina ry'Imana ari mu ngaruka z'iki z'icyaha ambwira ukuntu byagenze n'ukuntu ajya ahantu akabahanurira bakamukubita narababaye ndavuga uwite koko umuntu wahagaze imbere y'abantu umugabo we ni bishop papa umugabo we ni bishop ku rusengero ahantu witonde mbega ari umuntu ukomeye nawe arazi kubitwa zipfa ubusa atari bujya kubwira ribu nta muntu ari bujya kubwira arazirwara ni ukuri kw'Imana Imana itugirire neza
nibyo nibyo bihembo by'abahanuzi b'ibinyoma umva nkubwire umusaza nawe tujye kongera tumwereke umwanya reka tubwire abantu tubatangariza amakuru mu byukuri intego dufite tuvuga ukuri tutaguciye ku ruhande bibiri ravuga ngo ukuri naho kwakugiriraho ingaruka uko kuruzakuvuge dusomye bibiliya iravuga ngo mpaguruki abahanuzi bibinyoma bavuga bibana amagambo papa waruziko maziji mfite makuru nigeze kubabwira ngo hari ubuhanuzi bw'abakire n'ubuhanuzi bw'abakene reka nze mbubabwire ubuhanuzi bw'umuntu wambaye neza wisize neza fite marete nzizi henze wagize utuntu nyine kabisa tugize nka gutya wa wundure bakabisa uvuye mu mashuri cyangwa suki yakomeje uri gucuruza nibwo ubwo buhanuzi dore uko buvuga uwiteka akuzamuye muri promosiyo yaguhaye promosiyo uwiteka akurije indege uwiteka guhaye kugurangura Dubai uwiteka arakujyanye mu Buhinde uwiteka agutuje ndakubona ugenda mu kirere ndimo ndakubona Imana mbese ibintu byiza byose dore ubuhanuzi rero bw'umutindi urapfuye birarangiye ngiye kubona rita paratata prata ibintu nk'ibyo ngibyo by'ubukabyo gusa wajya kumva ngumva uko uwiteka ndabwiye ngo ngiye kubona ngo mbona umwana wawe w'imfura ngo mbonye serekeye ngo yikaraga ngo iraza ngo imuhagarara imbere wumvise ubuhanuzi bw'umutindi ni ubuvuga ngo Imana ikuye urupfu mu nzu iwawe mbonye serekeye ugasanga kubera isura umuntu arimo arakubonamo kubera uburyo arimo arakureba bavandimwe mu itonde umuntu yambaye ubusa biragaragara ari mu iteraniro yambaye inyambaro y'urukoza soni abagabo yabamaze abagusha ari aho ngaho wowe ngo umuntu ngo ni umuhanuzi w'uwiteka udashobora kubwira uyu muntu w'umudamu bamubwire ngo mbere yo kugira ngo mvugane nawe banza wambare neza unihane banza wambare neza kabiri wihane ibyaha byawe ubuhanuzi amaso y'uwiteka adashobora kureba igisitaza adashobora kureba igini ryaje mu rusengero cyaje kurimbura abasore n'abagabo aya maso y'uwiteka n'amaso yitwa mwiki abantu nibarebe abantu bahora bavuga ibyiza gusa iby'amahoro bibiliya muri iki gitabo cya 23 harabivuga abo bantu bahora bahanura iby'amahoro gusa niyo kubwiye iki nakumva ntucyumva ashyiraho ibikabyo hari umuntu wigeze atanga ahantu arambwira ngo ngiye kubona mbona impanuka nari gusenga numva nifite ikibazo arambwira ngo Imana iyi ndebe mbona nk'inyo imbona nk'inyo naraboze ndi inyo naraboze mu by'ukuri ndebera hehe andebera mu bwenge bwiwe kubera ikibazo nari mfite nari nyenye nari nambaye ubusa nasaga nabi arambwira ngo kubera ukuntu meze Imana imbona nk'inyo mu byagaragaraga nta gaciro nari mfite mu maso y'Imana kuko nta mafaranga nari mfite kuko naki kuko nta buzima n'ubundi nari mfite n'ubundi nagaragaraga nk'uwapfuye niyo mpamvu yabonaga ko ngaragara nk'inyo mu by'ukuri Imana idutabara kandi Imana iturenge niba koko turi abantu b'Imana tukaba abantu bakoreshwa n'Imana bantu b'Imana nimugire ubushishozi murebe kure wirebere umuntu mu giharimo wirebere umuntu kuko ahagaze kimana kuva Imana yanyambika nta muntu ukimbwira ko ndinyo nta muntu ukimbwira ko ndi intumbi nta muntu ukimbwira ko napfuye Imana idutabare niba ubona ko ntacyo ufite cyo kubwira umuntu mureke hari ibyo Imana iguhisha amaso ye ndabaza Bishop hari ibyo Imana iguhisha amaso ye wireba umuntu ngo nuko ntacyo afite aguha ngo umubwire ibitariho wireba umuntu munsi umwe agiye gusengera ahantu nangije umuntu ahanurira abantu angeze harambwira ngo Imana ikubona nk'ibitariho Imana idutabare kuko ntacyo atuma intanga kuko nta maturo ntanga ngo nicyo gituma Imana itambona nk'ibitari ni ukuri Imana yakureye papa ibi bintu
wowe ufite amakuru wowe umubyukuri urwego rwawe hari abantu benshi mubasha kwicarana twebwe tuticarana nubwo twebwe wenda twagira ayo mahirwe ariko ni rimwe na rimwe kandi nabwo hari ubwo tugira amahirwe yo kwicarana nabo ariko ntidusangire nabo ariko reka nkubwire mu mabanga y'ibintu bimwe na bimwe nagiye mbona abantu bitonde imana dukorera ntabwo ari imwe reka mbivuge imana twitwa ko dukorera ntabwo ari imwe kabiri n'ijuru tuvuga ko tujyamo ntabwo ari rimwe ariko imana ishobora kukubwira ngo twita umuhungu kabyara umukobwa nge ndabisobanura ibaho imana y'impumye tabona ndabisobanura ndabisobanura imana ibaza umuntu ngo uri umugore ngo ubundi ngo uri umugabo ngo cyangwa uri umugore cyangwa uri umugore cyangwa imana iyobewe ko witwa serveri none se yakuremye ni ukuzi ne irabiyobewe bibiri iravuga ngo imana ibwira Yeremiya iramubwira ngo nakumenye narakuremye ukiri urusoro none ubu tuvugana abantu reka tubakore ku maso barebe abantu bitonde bitonde bagende gakeya kuri cya gice cya 24 twavuzeho cyo muri Matayo hagaragaza neza aya makuru abantu ngo bazaza biyita izina rya Kristo kabiri ngo bazaba bababwira ngo Kristo ari hano abandi nabo ngo ari hano nta makuru usanzwe uzi y'amaradiyo yirirwa hamagara ngo iwacu nitwe tubikora barahari benshi televiziyo zirirwa zivuga ngo iwacu nitwe tubikora agakiza aha naha nitwe tubikora nimuze mutugereho nimuze ukagira ngo ni agakiza ariko wajya gukurikirana wareba sagakiza ni note simpu ni ariko mu by'ukuri bantu b'Imana impuhwe nk'izabihe abadukurikiranye ku Mubano TV ndetse no ku Iyera TV turabasaba tubingingira gusoma cyane no gusaba Imana yishurirwa no kumenya abantu turi kumwe abari bo no kumenya abana bari bo no kumenya abo tugenderana mu ngo abari bo kabiri bantu mudukurikiye ubuhanuzi bwose bugenzuzwa ijambo ry'Imana umuntu uzaguhanurira ugasoma ijambo ugasanga bidahura uwo muntu utandukana nawe umuntu uzajya kuraya ijambo ntabwo azaba ari umuhanuzi ubuhanuzi abahanuzi bahanura umuhanuzi urimo umwuka w'Imana ntabwo ashobora kukubwira amahoro adahari nakubwira amakuba adahari nakubwira ibyago bidahari iyo ari Imana ivuganye nawe ubona ikimenyetso cy'uko Imana yavuze iyo ari Imana yavuganye nawe nawe ubwanjye ubyiye nawe ubwawe ubyiyumvamo iyo ari Imana ivuganye nawe najya ngo nkubwire ngo Bishop iragusanga reka nkubwire Imana ntishobora kuvugana nawe utabibonye cyangwa se ngo nawe ubure ibimenyetso muri bimwe wabonye ariyo mpamvu tubingingira ngo nimugaruke mushake Imana mushakashake mugerageze kugira ngo mwongere mwunge ubumwe n'Imana Imana yongere ibagirire neza murakoze cyane Imana ibahe umugisha hanyuma turimo tugana ku musozo cyangwa se turimo dusoza intego yacu twayibabwiye y'iki kiganiro kwari ukugira ngo tuvane abantu mu gihirahiro tuvane abantu mu rujijo tubere ku kuri twereke abantu ko bakwiriye gutandukanya uburyo bakwiriye kumenya ngo uyu ni umuhanuzi w'ukuri n'uyu ni umuhanuzi w'ibinyoma cya kabiri abantu turimo turagira ngo tubigishe uburyo bwo gusenga umuntu uzakubwira ngo banzu yampe kugira ngo tuvugane ejo bundi nari ndimo mvugana n'umubyeyi yarwaje umwana mu bitaro hano hakurya za Kacyiru hanyuma umuntu yahamagaye ngo amusengere abona bikomeye aramubwira ngo banzu ushyire 200,000 kuri telefone umubyeyi aramubwira ngo genda babaye nubwo yaba inzu nayitanga umwana wanjye agakira nubwo yaba ikiguzi kingana gute nagitanga ariko umwana wanjye agakira aramubwira ngo ntacyo twavuga nutabanje gushyira 200,000 kuri telefone ayashyiraho
hayo yashize yarayafite se yarasigaranye none se ni ukize uwo mwana ko ari imana imukize none se nyine si ikibazo ibyo nibyo twavugaga rero ni ubuhanuzi bw'ibinyoma umuntu uvuga ngo banzuzane nguterere umusozi amazize kuhagera baramubwira ngo amazi igihe kingana icyo arwaye arakivugana amezi umunani narivuje byaranze avuga ngo none nitugusengera ugakira uremera kuduha amafaranga ati aho narinda hano hasi jwi rambwa ati zamo kujye kuzanura ya muntu musengere ni wowe ufite umutima ubiganza bye Imana idutabare yego naragiye sanga neza bamwuzuyeho mbona yuko nubwo ngiye ariko bene wacu ntari bubakire bari buze kunzi tagura ndangeze mbwira abantu babagabo babiri avuga ngo mugende muzanuri ya muntu baragenda baramuzana mbimubwiye arambwira ati niko byari bimeze babimbwiye atariko ati Imana ishimwe inzanye hano ndavuga ati telefone bari kuyikurya bakakurya amafaranga ndetse si nubwo zaba ari kwakurya bari kuzagucucura ntugira ikintu sigarana kwasenganya Imana Imana igira gute Imana iko ryo arigambye gukora rero tubabwire ngo bantu nimugira ubwenge hanyuma mureke dusenga Imana data wa twese uri mu ijuru ugira neza uri Imana y'amahoro ushoboye ibintu byose dusenge y'ubwoko bwawe ibintu hereza abantu gusobanukirwa ubaho ubwenge ubakore ku maso umwuka w'Imana bane nabo umwuka w'Imana bahishurire umwuka w'Imana biyereke umwuka w'Imana basobanurire n'abamenyesha iminsi n'ibihe mu izina rya Yesu nyir'ingabo kura abantu murungabangabo Yesu kura abantu mu rushisho ijambo ryawe rikanze kuri bo ayo magambo yawe mwami uhora Uwiteka niyakwitaza Imana rero turasenze cyane tugushimira watangiranye natwe ariko ni nawe utwemere kugira ngo dusoze si kubw'ubushake bwacu ahubwo ni kubw'ubushake bwawe kandi iki kiganiro giherekeze kugira ngo gikize abo kigomba gukiza gihindura abo kigomba guhindura abari bapfuye bazuke kubw'imbaraga zikirimo Uwiteka Imana nyiringabo ni kubwa data twese n'umwana n'umwuka buratwizera amen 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 Imana ibahumugisha.